Iyo tubivuga ntabwo tuba turimo dukabya cyangwa kugira ngo dukabirize Abanyarwanda kugira ngo tubagezeho imari zidasanzwe, ahubwo tuba tuvuga ibintu by'ukuri. Aho uherereye mu gihugu cy'u Rwanda, iyi ni imari iboneka mu karere ka Bugesera, umurenge wa Mayange, akagari ni Akambyo. Nk'uko muri kugenda mubibona rero, iyi ni isambu nini hano mu cyanya cy'inganda. Uvuye kuri kaburimbo, urabona ko iyi kaburimbo ariyo mpagazeho, guhera hano kuri kaburimbo kuzamura ukagira hariya hakurya hariya hose mureba, urabona ko hano hari runo ruganda, ni uruganda rw'inkoko. Hanyuma hano hakurya hakaba hari urundi ruganda barimo barubaka. Hanyuma hano hagati rero hari isambu nini ya hegitari 2. Iyi hegitari 2 rero wazibyaza umusaruro. Hano ni mu cyanya cy'inganda, ahantu amafaranga yiyongera uko bukeye bukira. Hanyuma rero niba ushaka kubyaza umusaruro buno butaka, ukaba ushaka gukora kubaka uruganda, urumva ko ari hegitari 2, cyangwa gukoramo iyindi mishinga igiye itandukanye, ndakurarikira kutugana ugahamagara kuri izo nimero uri kubona kuri screen kugira ngo udacikanwa n'aya mahirwe akureba, kuko niba ushaka kubyaza umusaruro ushora ahantu hadahomba. Ahantu hadahomba rero ni hano mu Mitungo Deals, aho tubagezaho imari nk'izi ngizi z'ubutaka. Izi ni hegitari 2. Utwandikire kuri WhatsApp kuri iyo nimero cyangwa uduhamagare kugira ngo tukugezeho uyu mutungo uherereye mu karere ka Bugesera, umurenge wa Mayange, akagari ni Akambyo. Hano Imitungo Deals, aho tubagezaho imari nk'izi ngizi. Ikibanza rwose kimeze neza, izi hegitari 2 zibyaza umusaruro, amafaranga ni make cyane. Na hano ni mu cyanya cy'inganda, ahantu hagenda hatera imbere uko bukeye bukira. Waduhamagara kuri 0798553602, tukagushyikiriza na nyir'ubutaka, mukavugana, mugakora mutation ahantu hizewe kandi hataguteza ingaru. Hanyuma rero ushaka kuduhamagara cyangwa wibaza ibiciro ku yandi makuru yose ushaka izo hegitari 2 z'ubutaka, utwandikire kuri WhatsApp tukugezeho imari yawe. Ubu ngubu yamaze kuba iyawe. Rero ntabwo tugukabiriza, urumva yuko hegitari 2 wazibyaza umusaruro, wakoramo imishinga igiye itandukanye. Rero tugane kugira ngo tukugezeho uyu mutungo umeze neza mu karere ka Bugesera, mu murenge wa Mayange, ahantu hari kugenda hatera imbere uko bukeye bukira. Ndabakunda cyane rero, reka dukomeze duhana n'izindi nkuru ndetse tubagezeho n'izindi sure deal zigiye zitandukanye. Inzu nziza zirahari, masambu byose birahari. Utwandikiye kuri izo nimero, ni 0798553602, tukugezeho imari yawe. Bye bye. Twandikire kuri WhatsApp, duhamagare, tukugezeho uyu mutungo umeze neza wa hegitari 2.